So again, mbaha ikaze mu kiganiro kuri business. Kiraba kiri recorded. Kono ku muntu uzagikenera azakibona, kiraba kiri uploaded kuri YouTube channel yanjye. Nje rero ubahaye ikaze ufatanyije n'abandi benshi twateguye iki kiganiro kubaganiriza kuri business. Amazina yanjye nitwa Butare James. I'm a manager muri business, ndibuze kubereka manager muri business bisobanuye iki. This is business tujye kuganiraho, nayimenye kera cyane, izanywe na company Forever Living Products. Benshi bashaka kuba atari ubwa mbere muyumvishe, kuko njye yanantanze na joininze imaze igihe, kuko yo yatangiye 2008 nk'uko ndi bubereke hepfo. So na joininze kubw'impamvu nyinshi zitandukanye, zimwe muri zo nashakaga kwinjiza amafaranga, kuko numvaga nshaka kwikorera, nshaka kwinjiza 350,000. Icya kabiri nashakaga ko azanakura karenga 2,350. Ikindi nashakaga kugura imodoka. Ikindi nashakaga gutangira ubuzima bwanjye kare, ntategereje imyaka myinshi za 30 kuzamura. So rero mu byukuri ibyo natangiye nshaka muri business narabibonye, ariko akibaza ute se wayikunze gute. Umubyeyi wanjye yarayikoraga, ubusanzwe ni umuganga, yari afite akazi akora, aza kumenya no business ayitangira part time. Mu kuyitangira part time, njye muri vacances yakundaga kuntu muko navaga muri seconde nje mu biruhuko, akantuma kurangura nkamushyirira product abakiriya be, nkagenda mbona inyungu irimo. Byatumye nkunda business kuko nabonye ko ifite inyungu. Icya kabiri, mu gihe yayikoraga twarabanaga nayo mu rugo, tugasangira lunch, tugasangira dinner. Ibyo byampaye kubona itandukaniro riri mu kwikorera kandi ugakora business iguha that freedom, bituma nabyo nyikunda cyane. Ariko sinigeze mbona ko njye nayishobora, kuko numvaga ari abantu bazi kuvuga, numvaga ari abantu bafite abantu, bituma njya gushaka kandi kazi, nitangira ndi part time. Ariko 2015 nshima ko nafashe decision yo kuyikora full time, njoyini ngashaka bya bindi nababwiye 350,000 kugura imodoka no gutangira ubuzima bwanjye hakiri kare. Mu by'ukuri miliyoni nayigezeho, urumva ni umusaruro ukubye gatatu. Ndumva guhera 2016 mu kwezi kwa gatatu nagiye mu musaruro wa miliyoni irenga ku kwezi, na n'uyu munsi arazamuka. Byampaye rero gufata icyemezo, and I'm lucky, ndubatse na madamu dufatanya gukora ino business, and she's there mu kiganiro I can see. Dufite umwana w'umukobwa w'imfura yacu. So we are still a young family and a happy one. Nishimiye rero kubagezaho ikiganiro kuri business. Kuri njyewe nkora umunsi ku munsi, yampinduriye ubuzima, kandi mbona ko n'ahazaza hanjye muri yo banyikora full time izama no kuinvestisa mu bindi, mu mwanya n'umuryango, aho technology yaziye rero no kuyikorera mu rugo n'iby'agahebuzi. So rero nishimiye kubagezaho ikiganiro kuri business ishobora guhindura ubuzima bwawe. Ariko mbere yuko njya kuvuga iyo business, ni byiza ko mpera kuri company yazanye iyo business ukayimenya neza. Company uyu munsi ifite izina rya The Alvera Company, benshi tuyizi nka Forever Living Products. So rero ni company mu by'ukuri itanga amahirwe ku bantu basanzwe nkanjye nawe cyangwa n'undi, ikaba yakugira umuntu udasanzwe, ikaba yatuma ugira umusaruro udasanzwe w'abantu badasanzwe. Byinshi tujya tubona, ukabona
ewana mu buzima busanzwe kubigeraho birasaba imbaraga ze hambaye ariko this business ishobora kuguhereza umusaruro munini cyane kandi utangiye uri umuntu usanzwe. Ni company rero yashinzwe n'umuntu ku giti cye. Yes, yitwa Rex Morgan akaba ari nawe CEO today. Uwo ni umuhungu we ufite microphone, uyu mugabo asigara ari muri retirement, ubu muhungu we niwe wa president Greg Morgan, niwe ubu president wa Forever. Amateka yayo rero nayahe. Forever yashinzwe mu 1978. Ukuvuga ifite imyaka irenga 40 y'uburambe n'iterambere ku isoko kandi ntabwo imanuka. Forever uyu munsi ikorera mu bihugu birenga 160 ku isi hose harimo n'u Rwanda. Ikaba ifite icyicaro gikuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa Scottsdale mu ntara ya Arizona. Forever ikaba yikorera byose, bivuze ko urugendo rw'ibicuruzwa kuva mu murima kurinda bikugezeho bikorwa na Forever. Ubutaka buhinzeho ibikakarubamba ari nayo mpamvu ifite izina rya The Alvera Company. Alvera ni igikakarubamba, ni ubwayo bwite. N'abantu babisarura ibikakarubamba babarizwa mu muryango mugari wa Forever, ari naho natwe bafatanyabikorwa tubarizwa. Kandi Forever ifite uburyo rero bugezweho kandi bwizewe bwo gutunganya no gukora ubushakashatsi ku bicuruzwa. Icyo kigo rero gishinzwe ubushakashatsi no gutunganya ibicuruzwa ni ibigo bibiri, kimwe giherereye Dallas mu ntara ya Texas na Phoenix mu ntara ya Arizona. Aho hose ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko kampani ni y'Abanyamerika. Ikagira na Forever Direct. Iyi Forever Direct niyo ishinzwe gukwirakwiza ibicuruzwa byose bya Forever ku isi. Izi companies zose mbabwiye zose na sub companies ya Forever. So rero Forever nubwo buryo yikontrolera kuva ku murima kurinda produit itugezeho ahariho hose ku isi. So rero kuba iyo nzira yose ikorwa na Forever biha kugena no gukurikirana karite y'ibicuruzwa, ari nabyo bituma igena igiciro cyiza ku isoko, kuko uburyo zino product zitunganywamo na karite ziba zifite vraiment igiciro ku isoko ni ndakemwa. Mu Rwanda ho rero yatangiye 2008, yabaye imwe mu makampani yasoze neza kandi menshi mu Rwanda mu mwaka wa 2012. So iremewe na Rwanda FDA, Food and Drug Association, then RSB, Rwanda Standard Bureau, ikaba ina registered muri private sector. So rero nukubera iki aha ku mateka ya Forever nivuze? Hari benshi bashobora kuba barumvisha Forever mbere ya 2008 hano mu Rwanda. Mu by'ukuri koko yari harizanywe n'abantu ku giti cyabo bakuye produit muri Kenya, bazana product muri Kenya zikagurishwa mu Rwanda. Abenshi product zari inyongeramirire, hari abashobora kuba bafite amakuru ko ishobora kuba yarigeze guhagarikwaho. Mu by'ukuri ntabwo Forever yigeze ihagarikwa kuko mbere ya 2008 yari itaragera mu Rwanda nka kampani, ariko ibicuruzwa byayo byari bihari bizanywe n'abantu bigenga ku giti cyabo. Abo bantu rero b'abafatanyabikorwa bigenga nibo bahagaritswe by'agateganyo kugira ngo basobanure imikorere yabo hano mu Rwanda, kubera ko harimo ubumenyi bushobora kuba bwari buke,
hakaba harabayeho kwamamaza product nk'imiti kandi products ari inyongera mirire zitanga intungamubiri zo ntungamubiri zigatuma ugira ubuzima bwiza akaba harimo na products zifasha ku ruhu rwacu so rero habayeho kuzamamaza gutyo Minisante saba ko basobanura imikorere nibwo Forever rero yafashe initiative yo kubona ko products zirakenewe mu Rwanda ifati ya mbere yo kuza gusobanura imikorere yayo mu Rwanda isobanura byimbitse byayo abayikoreraga icyo gihe bari bararegistarinze muri Minisante Forever babuza iregistaringa muri Minicom today ni company ikora kuva 2008 kugera nino saha ikora neza so rero nka company ifite ibikomoka ku gikakarubamba n'ukubera iki ushobora guhitamo igikakarubamba n'ukubera iki igikakarubamba mu buzima bwacu igikakarubamba gifite akamaro gakomeye mu buzima bwacu imbere mu mubiri no ku ruhu rwacu imbere gifasha urwungano ngogozi iyo ni digestive system gukora neza igifu kigakora neza amara yawe agakora neza gikomeza ubudahangarwa immune system yawe biri ku rwego rwiza iyo ukoresha igikakarubamba gifasha mwiyakirwa by'intungamubiri no gutuma umubiri ugira imbaraga zikwiriye inyuma rero ku ruhu rwacu inyuma ku ruhu rwacu kizana ububobere ni moisturizes ni ububobere kikana tuma uruhu runyerera soothes uruhu rwacu uruhu rwa rukaba ruri soothe runyerera rumeze neza rufite ubuzima bwiza so rero igikakarubamba ni oh sorry hari umuntu ushobora kuba atari kumva amajwi witwa David Byiringiro mumufashe sorry about that so rero izo ni impamvu igikakarubamba mu byukuri Forever yagihisemo kugikoreraho kuko abenshi tuzi ko akamaro kacyo ari inyuma ku ruhu ushobora kukisiga cyo muri ibisebe ni bake bazi yuko gikoreshwa n'imbere ariko umushongi wacyo iyo ukoresheje imbere ugufasha mu rwungano ngogozi ukagufasha mu gukomeza ubudahangarwa igikakarubamba umushongi wacyo ukagufasha mwiyakirwa ry'intungamubiri absorption iri maximum so rero inyuma ku ruhu rwacu kigufasha ku ruhu rwawe ruba rworohereye rufite ubuzima bwiza kandi runyereye rusa neza kubera iki rero wahitamo gukoresha umushongi w'igikakarubamba utunganywa na Forever impamvu rero ni zingizi Forever ni ya mbere mu guhinga no gutunganya ibikomoka ku gikakarubamba kini kintu cy'ingenzi cyane niyo ya mbere icya kabiri umushongi utegurwa n'amaboko abenshi dushobora kumva ko Forever ifite uruganda ariko muri urwo ruganda mo imbere harimo abantu uyu mushongi rero utegurwa n'amaboko y'abantu kuko usarurwa n'amaboko n'abantu ugatonorwa n'amaboko aho kiriya gice cy'icyatsi gikurwaho n'amaboko then umushongi ukarinda uboneka uteguwe n'amaboko y'abantu turabizi neza ko iyi kintu kigiye mu mamashini cyane genda gitakaza umwimerere rero Forever yo itegura uyu mushongi yifashishije abantu maboko yabo so rero ibyo mpamya ko binatanga akazi mu bundi buryo ubikwa mu buryo bw'umwimerere bityo ukaramba gikakarubamba icyo gitonora ni nka pome kigenda cyangirika ko kanya rero gitegurwa vuba mu masaha make cyane kandi kikabikwa neza uburyo rero bwo kugistabiliza kugira ngo kimare imyaka igera muri ine kigifite umwimerere wacyo ni uburyo akoresha udushishwa tw'indimu agakoresha imiti matima y'ibitoki imiti matima y'inkeri ubwo ni mu buryo buri naturel ukoresha ibintu naturel kugira ngo
kimwe kibane n'ikindi kitangije umwimerere. Ibicuruzwa rero by'umwimerere bikomoka ku mushongi w'igikakarubamba. Ibyo byose ibindi bicuruzwa byose Forever ifite byinshi 50% byabyo bikomoka ku gikakarubamba, kuri uwo mushongi w'igikakarubamba w'umwimerere. Ikindi Forever ifite itsinda by'inzobere mu bya science, advisory board ya Forever, n'abantu bari profession scientifically proved, n'abantu b'inararibonye koko bakurikirana izi product ese zujuje ubuziranenge, ese qualité irimo, ibyo twanditse kuri labeling nibyo birimo imbere, ni gute twabigeza ku bantu bigifite umwimerere wabo. Iyo tsinda rero ni inararibonye. Ikindi wemejwe n'ikigo cyitwa the Allo, the International Allo Science Council. Iki ni ikigo gishinzwe kigenzura ibikomoka ku gikakarubamba. Iyo ufite ibikomoka ku gikakarubamba bagapima quantité irimo muri pourcentage irenze 15%, babasha kuguhereza kashe ya. Ariko twe dufite no kugeza kuri 97%. Aya n'andi makashe rero agiye atandukanye, aho zino product za Forever zose zitandukanye zitageragerejwe ku nyamaswa, ahubwo n'inyamaswa zizikeneye kugira ngo zigire ubuzima bwiza. Dufite kosha y'Abayahudi, dufite Islamic, Beni na Harari. Izi zose ni companies, nka kosha ni y'Abayahudi, ibyinjira mu gihugu cyabo bigomba kuba biri proven. Islamic na Harari byose ni Muslims, ariko bareba karite ya products runaka bagomba gukonsoma mu bihugu byabo. So gikakarubamba cyacu ni proven, n'izindi product zigikomokaho zose ziri proven. Ibicuruzwa rero by'ingeri zose z'imibereho, all lifestyle, mu by'ukuri products dufite zigufasha gusa neza kandi ukagubwa neza. Kuko harimo ibyiciro, harimo products zijyanye na personal care, kwiyitaho, amadentifrice, deodorant, tukagira skin care izo kwiyitaho ku ruhu rwacu nk'amavuta na za aftershave, then tukagira izo kuringaniza ibiro, aho dufite programs ziri mu byiciro bitatu, tukagira inyongeramirire, nutritional supplements, tukagira n'izikomoka ku nzuki, aho dufite n'ubuki bwiza cyane bufite karite ya mbere. So rero izo products nyinshi zitandukanye dufite catalogue yazo soft, uwagutumye ashobora kukoherereza ukaba wareba byinshi kuri byo cyangwa uciye kuri website. So rero products izo ni iz'ingeri zose Forever ikora. Forever rero ni ya buri wese. Mu by'ukuri gukora ino business cyangwa se zino product Forever ifite, Forever mu by'ukuri yo nka company ni ya buri wese. Amahitamo yo ni menshi ariko ari mu byiciro bitatu. Aya mbere ni ugusa neza ukanagubwa neza ukoresha products, just kudahitamo business ariko ukaba wahitamo gukoresha product. It's good, izo product z'ubuzima, kwisiga, gukaraba, inyongeramirire ukagira ubudahangarwa bwiza, urwungano ngogozi rwawe rukora neza, ibyo byose ayo ni amahitamo ya mbere. Amahitamo ya kabiri na yuko wahitamo gukoresha produit ariko ukanasangiza ibyiza bya products kandi ukanunguka, kuko nuzisangiza abandi uzunguka. Ariko ni ikihe cyiza cyo gusangiza abandi zino product? Mu gusangiza abandi zino product uvuga ibyiza nawe ku giti cyawe wabonye. Iyo uri kuvuga dentifrice ugasangiza abandi ubwiza bwa dentifrice, mu buzima busanzwe nujya kureba ibintu byinshi ukoresha mu buzima bwawe, hari umuntu runaka, inshuti yawe cyangwa se umuvandimwe cyangwa se umuntu ubonye mu nzira, wabiri kuri wakurikomendinze gukoresha icyo kintu.
njya ndebera urugero nko ku bisuko, nkarebera urugero nko ku mamashini dukoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi, usanga telefone ufite hari umuntu wakurikomendinze kuyikoresha, usanga imitako ufite mu rugo there are people bakurikomendinze kuyikoresha cyangwa hari aho wayibona. I believe iyo ukoresha zino product ukazikunda ugasangiza ibyiza byazo abandi bashima ko basangije experience yawe ariko ukanungukiramo amafaranga, uhisemo gucuruza zino product mu by'ukuri kuzicuruza ni ugusangiza abandi ibyiza bya zino product. Icya kabiri, cya gatatu, icyiciro cya gatatu cy'amahitamo ni uguhindura ubuzima bwawe wubaka ubucuruzi bunini. Noneho wasangije abandi ibyiza bya product barakugurira wunguke, ariko hari umusaruro runaka uba wunguka n'ibyo ushoboye gucuruza. Rero mu guhitamo kubaka ubucuruzi ku rwego runini cyane, nuko wubaka abandi bacuruzi nawe bagukomoka, aho naho urunguka kandi ukunguka bitewe na volume z'ibicuruzwa aba bantu bagiye barangura. Kampani hari pourcentage ikugenera. Aya mahitamo yose cyane cyane ya business, ni byiza kureba ngo ese impamvu yawe ni iyihe yatuma uhitamo gukora ubucuruzi. Abantu benshi turatandukanye n'amahita, ibyo bigatuma rero n'amahitamo yacu mu buzima atandukanye. Ushobora kuba ushaka gukora ino business kuko nta kazi ufite, uri mu rugo and ufite expenses ugomba gukora, wenda just zikorwa n'umwe muri mwebwe mu rugo, nawe ukaba ushaka kwinjiza amafaranga. Ushobora kuba utaragize amahirwe yo kurenga mu Rwanda ariko ukaba wowe ushaka gutraveling. Aya na iyo ishobora kuba impamvu yo kuba wakora ino business. Ushobora kuba ushaka imodoka nshyashya cyangwa se ushaka imodoka niba utanayifite cyangwa se imodoka uyifite. Ushobora kuba ushaka amasaziro meza, ukaba urimo urakora ariko ukaba uvuga ute se nyuma ya kano kazi bizakomeza bite. Iyo ni impamvu ushobora gutuma uhitamo gukora business. Ushobora kuba ushaka kuva mu myenda ugakemura imyenda burundu, iyo ni impamvu ushobora gutuma ukora business. Ushobora kuba ari ugushaka kwiteza imbere, impamvu zo ni nyinshi mu buryo bwinshi butandukanye. So rero ndabaha ingero ebyiri z'uburyo ushobora kwinjizamo amafaranga. Uramutse uri umucuruzi, hari levels forever yagennye zo kunguka zigera kuri eshanu. Izo levels ndahera kuyibanze itangira y'umucuruzi ya level ya assistant supervisor. Iyi level kugira ngo uyigereho bigusaba kurangura ibicuruzwa bingana n'amasese abiri, ndi bubereke hagana hasi. Ibyo bicuruzwa rero urangura bihabwa agaciro mu ifaranga rya forever ryo case credit CE2. Ibi bicuruzwa rero iyo ugeze kuri runo rwego, ibicuruzwa byose urangura kuri forever ubirangura ugabanyirijweho 30%. Ibi bicuruzwa rero iyo bishize mu buryo bw'amafaranga y'u Rwanda, tanga urugero nk'uyu mushongi w'igikakarubamba urangura 20,000 n'amafaranga 400, ukawucuruza 20,900 n'amafaranga 200. Iyo ni inyungu y'8,800. Then iyo ubaye active, kuba active bisobanuye yuko waranguye ibicuruzwa birenze amasese 4. Urugero rero aho bakongereraho 5%. Iyo 5% ni 2,200 bagenda bakongera kuri buri alvera wacuruje kandi wagiye wayungukaho 8,000. Wayongeraho 2 usanga ari 10,000 rwose wunguka kuri alvera imwe uyicuruje uri assistant supervisor. Alvera ifite 0.2%. Ufashe ibicuruzwa bingana na sese imwe biba ubicuruza ku 2,283 n'amafaranga 500. Immediately ukungukaho 30%, ari byo 85,000 n'amafaranga 50. Hari n'indi package rero yitwa Clean 9
C9 yo gusukura umubiri wawe mu minsi 9 no gugufasha gutangira urugendo rwo kuringaniza ibiro byawe. Iyi package ubirangura $95,000 n'amafaranga $180 ukayigurisha $137,000 iyo ni inyungu ya 42 n'amafaranga $150. The moment rero wabaye active bakongera 5% ukwezi kurangiye ni $4,000 inyungu yawe ikaba iba $46,000 hafi $47,000. So rero iyo ni inyungu kuri package imwe ya Alve. Ingero zo ni nyinshi ishobora kubaha. Iyo uri kuri runo rwego wemererwa no kubaka undi mucuruzi. Iyo wubatse undi mucuruzi akarangura ibicuruzwa bingana n'amasesa 2 forever kwishyura $100,000 then wakwishyura umusoro bikaba kwishyura $100,000 wishyuye n'umusoro wa withholding tax. So iyo ni inyungu net yawe yinjira mu mufuka wawe forever kwishyura igihe cyose wubatse umucuruzi uri kuri kuno rwego rwa assistant supervisor. So rero hari ingero zitandukanye bitewe n'ibikorwa byawe. Urugero rwa mbere uramutsisemo gucuruza ibicuruzwa bingana n'amasesa 2 inyungu yawe ni $183,000. Uhisemo kubaka abacuruzi byibura 2 ibyo ni $146,000. Then umusaruro mbumbe wawe ukaba $330,000. Uhisemo kubaka ucuruza ibicuruzwa bingana n'amasesane umusaruro wawe ni $336,000. Then wakubaka abacuruzi batatu hano ni 2 nibyo $220,000 umusaruro mbumbe wawe ukaba $585,000. Urundi rugero rwa gatatu ni ugucuruza amasesane. Uko ucuruza byinshi n'abo wubatse bagacuruza byinshi niko umusaruro wawe wiyongeraho ushobora kugera ku $361,000 uri kuri runo rwego rwa assistant supervisor. Aya mafaranga ukaba wayinjiza bitabangamiye akazi kawe kandi usanzwe ukorera mu joinize part time full time aho naho umusaruro uraza. Urundi rwego rero ni urwego rwa manager ni rwo rwego rwa gatanu ari narwo rwego runini mu urwego rwa gatanu ari rwo rwego runini mu nzego zibanze ariko urwego rubanziriza izindi nzego ziri hejuru ya manager. Manager rero biba bigusaba iki? Ni wowe n'itsinda ryawe iyo mwakoze ibicuruzwa bingana n'amasese 120 mu gihe kitarenza amezi 2 akurikirana nibwo ushobora kugera kuri runo rwego. Ho rero iyo uranguye uburangura ugabanyirizwaho 30 wongeye 18% bikaba 48%. Aha rero ubasha no kunguka biturutse mu itsinda ryawe wubatse bitewe n'uko mugenda murutana mu nzego n'itsinda ryawe wubatse. Igihe ufite umuntu ugukomokaho mu assistant manager ukaba ufite umuntu ugukomokaho mu supervisor ukaba ufite umuntu ugukomokaho mu assistant supervisor ugenda ubona for evident kwishyura pourcentage 5 ku assistant manager ibicuruzwa we n'itsinda rye bakoze 10% kuri supervisor we n'itsinda rye bakoze na 13% ku bicuruzwa byose byaranguwe n'umu assistant supervisor n'itsinda rye. Urugero rero iyo uranguye ibicuruzwa bingana n'iseseri imwe ukabicuruza wunguka $136,000. Iyi niyo nyungu kuri manager yunguka ku sese rimwe then yacuruje ibicuruzwa bingana n'isese rimwe then na 5% nari maze kubibabwira. Urugero iyo yubatse umucuruzi mushya akarangura amasesa 2 icyarimwe forever ikwishyura iyo uri manage $175,000 n'amafaranga $140,000. Iyo ufite rero team ya assistant manager ugukomokaho we n'itsinda rye bakoze amasesa 45 forever ikwishyura $159,000.
waba rero ufite itsinda ry'aba supervisor urugero bakoze amasese 15 for every kwishyura 3,600 then waba ufite umu assistant supervisor wakoze amasese 4 warangwa ibicuruzwa bingana n'amasese 4 aba for every kwishyura 1,600 n'amafaranga 80 ufashe rero umusaruro mbumbe wa manager acuruje amasese 2 akakubaka abacuruzi babi akakubaka abacuruzi babiri bashya akubaka akaba afite assistant supervisor 4 babiri buri wese akora arangura ibicuruzwa bingana n'amasese 4 abafite na supervisor umwe urangura ufite we n'itsinda rye bakoze barangura ibicuruzwa bingana n'amasese 15 na assistant manager b'amasese 45 umusaruro mbumbe uzasanga bageze mu 1,000,000 muri miliyoni 1,600,000. So rero kuba manager ntabwo ari voting ntabwo ari appointment oya ahubwo ni ibikorwa wowe n'itsinda ryawe mwakoze bikaba byakugeza bingana n'amasese 120 mu gihe kitarenza amezi 2 ukaba waba manager. Manager uko amasese yikuba kabiri niko n'uyu musaruro wikuba kabiri. Uko manager yubaka ba managers benshi bamukomoka kuko hejuru ya manager izindi nzego nka senior manager aho wowe manager ubumaze kubaka ba manager babiri bagukomokaho mu itsinda ryawe direct then hakaza na soaring manager aho ubumaze kubaka ba manager hagati ya 5 kugera ku 8 then wagera ba manager 9 ukaba waba sapphire manager wagira ba manager 17 ukagenda ukaba diamond sapphire manager 25 ba manager bagukomokaho ukaba waba diamond manager. So rero izo nzego zose zihari kugira ngo zigufashe kuzizamuka zinakongerera umusaruro ari na kucuruza byinshi. Ibi byose rero ushobora kwibaza uti se nabicuruza gute? Uburyo dukoreramo ni uburyo bwa network marketing bushobora kuba ari bushya kuri benshi ariko ubu buryo bwa network marketing benshi mushobora no kuba mubwumva hano hanze. Hari abashobora kubwihishamo bagakora nabi ariko ni uburyo bwiza cyane kandi bworohe buri wese igihe umenyekanisha ibintu byiza cyane. Ni network marketing ni uburyo bwo kumenyekanisha no gucuruza ibicuruzwa by'ikigo runaka binyuze mu ruhererekane rw'abantu uzi. Tekereza ku bantu uzi ubamenyekanisheho zino product abari nawe wo kuzibageza nubwo buryo bworoshye cyane. Ubu buryo rero bwatangiye ahagana mu 1920 n'1930 butangiriye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hariho rero ibigo byinshi bikoresha ubu buryo harimo na Forever Living yatangiye mu 1978. So ino industry maze igihe ni byiza rero iyo ugiye guhitamo kampani ukorana nayo muri ino industry reba kampani ifite ibicuruzwa byiza reba kampani ifite inyungu ihagije mu rwego rw'ubucuruzi. Ibicuruzwa rero muri buno buryo bwa network marketing bikwirakwizwa butandukanye n'uburyo tumenyereye ibicuruzwa bikwirakwizwamo aho uruganda ruba rukora ibicuruzwa akagira ababiha abaruhagararira akagira abaruhagararira mu bice bitandukanye akagira ababicuruza akagira n'abakonsuma aribo nje nawe. Ariko ubu buryo bwa network marketing rero bukuramo bano bantu bo hagati kuko barimo kugira ngo ibicuruzwa bive ku ruganda bigere ku mukonsumateri. Aha rero ho muri network marketing ibicuruzwa biva ku ruganda direct bikaza bigera ku mukonsumateri bikozwe nawe nanjye abafatanya bikorwa bigenga ba Forever. Aho iyo bikoze ari wowe ugeze ibicuruzwa kuri umukonsumateri direct. Inzira ya kabiri niyo kubaka abacuruzi aho wowe uburangura nabo wubatse bose baba barangura kuri company then concept wowe watanze iyo nkuru bakaba barangura kuri company wanabahaye ubumenyi uruganda ruza buri wese azunguka bitewe n'ibyo yacuruje ariko uruganda rurekonese wowe wabahaye inkuru ruguhereze pourcentage runaka bitewe n'ibicuruzwa buri wese yagiye arangura. Tura kuburi kwibaza uti re sabaguzi cyangwa se abaza tugakorana nabakura hehe? Network marketing rabisobanura neza ni uruhererekane rw'abantu bawe uzi abo mu muryango abo mukorana abo mwiganye niba uri umubyeyi
ababyeyi b'abana bigana n'umwana wawe abo mukorana siporo mu ngeri zose zitandukanye abo uzi bose aho niho hantu ushobora gukura. The moment you are going to business, if any behavior of jinyongera yagennye nko gutsindira imodoka ariko iguha amafaranga kugera ku madorari 800 bitewe n'amasese wakoze, hari levels eshatu zo gutsindira igihembo cy'inyongera cyitwa Forever to Drive. Uramutse ufite imodoka, don't worry, baguhereza amafaranga iyo wabitsindiye ukaba wayakoresha icyo wowe ushaka. Ikindi harimo gutsindira gutembera ko kampani kwishyurira itike y'indege n'aho uzarara iminsi hagati y'iminsi 7-14. So rero the moment watsindiye gutemberana na kampani irakwishyurira byose. Aho naho hari requirements zisabwa bitewe n'ibyo wowe wacuruje kenshi. Iyo wageze kuri manager ubasha kubitsindira mu buryo bworoshye. Hakaba rero no kugabana inyungu na kampani, aho mfashe urugero rw'uyu mudamu dukomokaho w'Umwongereza amaze imyaka igera kuri 26 akomo anuwa kabiri ku isi. 2019 yagabanye inyungu na kampani Forever mu 831 by'amadolari. Aya mafaranga asanga aye yakoreye buri kwezi ayo yacuruje itsinda rye yakoze aha akaba ari inyungu na kampani. Aho Forever rero muri uyu mwaka yari yatanze profit share ya 26,000,000 z'amadolari, ni benshi ku isi bayatsindiye. So rero ushobora kwibaza ute se Forever nanjye yankorera? Mu by'ukuri Forever yagukorera nta kabuza, kuko hari benshi byashobokeye nanjye ndimo, benshi mu Rwanda nk'abo muri kubona kuri ano mashusho. Uwo ni umubyeyi witwa Elizabeth Mukandamutsa, yahoze ari umwarimu uyu munsi ni full time muri business. I hope you get time to hear from her. Dufite retired professor, associate professor Sanzabiga Eugene, nawe uyu munsi ni full time muri business, afite testimony nziza. Dufite Alena Twine was a midwife and ni nawe my sponsor, ni n'umubyeyi wanjye mu mubiri. So I'm lucky kuba yaranyintroduce even no kuri business. Dufitemo umubyeyi yakoze Jean d'Arc, yahoze akora ubucuruzi akaba yarize familiale, nanjye murambona. My career ni umukanishi, nibyo nize. Then dufitemo another family ya Alphonse na Immaculée, aba nabo ni former Karingane, former CEO wa Electrogaze na Croix Rouge. Mature yakoze muri Kie mu ari chef wa department I think ya human resource. So rero abakuba yarabashobokeye bakaba bayikora, nizera neza ntashidikanya ko nawe bishoboka ko yaguhindurira ubuzima. Muri kano kanya rero twinjiye mu kanya keza cyane k'ubuhamya, n'abantu batatu bagiye kuduhereza ubuhamya. Uwa mbere ni Seraphine Dusenge, I hope champion Seraphine urahari. Ni benshi bafite ubuhamya ariko mpamya neza ko Seraphine okay, yes. Champion Seraphine wiriwe neza? Wiriwe neza? Oh, great. I wanted to hear that you are there. Seraphine Dusenge is one of the brand new and vibrant. Numwe mu bantu bashya bamaze igihe na kita gito ariko kitari gito cyane muri business, ariko bayifashe bayigira barayikunda bayikora neza, kandi akaba ayikora yifatanyije n'akandi kazi kuko akora muri bank ari buze kutubwiraho. So numwe mu bantu bayikora part time aradusharinga strategies. So champion Seraphine, umwanya ni uwawe,
muri kano kanya. Murakoze James. Mwiriwe neza n'abandi nitwa Serafine Dusenge nkuko bari babwiye nkora muri banki imwe hano mu Rwanda yitwa Urwego nakoze mu ma branche menshi ifite bachelor muri IT ifite na masters muri project management njye forever nayimenye nkoresha product zo kwiyitaho nakoreshaga dentifrice, deodorant, labero n'isabune ariko muri njyewe nkunda business ariko kubera akazi kanjye ko muri banke nkumva nta mwanya nabibonera nyuma bantumira muri iki kiganiro ubona guhiraga produit indaye upline wanjye yitwa Elizabeth ndamushimira cyane antumira mu kiganiro nk'iki ngiki ndavuga why not ntagerageza ibi ngibi nanakora izindi business nari nazigera so sorry champion Serafine amajwi ageje ariko ngasanga capital Hello. Yes, sorry, amajwi yaragiye. Okay. Warugeze ku ngingo why not ntagerageza? Ego na nakurikiranye business presentation nk'ingiyi nibwo negereye uwampagizo produit ati urumva ubyishimiye urumva kugera ku ntego yawe naga let me try. Natangije $150,000 barabuze produit basha kuzigeza ku bantu benshi ko muri icyo gihe mu gihe kitageze n'ibyumweru bibiri nahise ngera kuri 2CC niho aho ngaho mu kwezi kwa gatandatu nibwo nayitangiye bagifungura tuvuye muri lockdown ya mbere nitangira numva afite ubwoba tangira numva nanjye ntazi aho ngera ari ibintu biri nko mu nzozi ariko kubera ko turiga buri munsi ikindi nanone umuntu ari documenta akareba aho ku bintu bimeze systeme rero ngiye nkoresha ndahamagara abantu iyo biba iyo mbonye akanya iyindi shyira ku ma status n'ubundi narayikoreshaga ariko nshyiraho za amagize amaniversaire abashuti banjye ariko ugasanga ni bya bintu bintwara amayinite aho kugira ngo nshyireho ibintu byakanyinjirije amayinite nkoresha social media Instagram kugira ngo bigere ku bantu benshi ubu ni uburyo James yashyizeho yuko nagiye nunguka nuko nagiye nkora mu mwaka wa 2020 kuno nagiye ninjiza n'abandi bantu bakaba bikunze cyane naho nagiye nzamuka ubu muri business ngeze kuri level ya supervisor murakoze cyane James yes urakoze cyane champion Serafine like utaramutinga amajwi yawe intego yawe mu kubaka ino business nini ubona yakugeza kuki iyi business ukomeje kuyubaka ni business bona igeze ku yagera ku kintu kinini nkuko mbibonera no ku bandi nkuko nanone ntangiye kubibona aho ngeze ni intego ishobora kumpa kugira imodoka yanjye bwite kandi biri very soon. Wow. Oh, great. I can see that December was wasozanje $782,000. It's a significant amount.
Really, I wish you success. No gukomeza gutera imbere kurushaho. Yes, so urakoze cyane champion Seraphine. I believe all we will prepare something ku buryo uzaduha zaguha umwanya munini ukaba duha some strategies no kuba ukorera ufatanyije n'akazi kabe. So birashoboka no ku bandi ba joining ikiganiro wafatanya uramutse ushaka kuyikora part time hanze tizi zihari nkuko Seraphine abigezeho from June. Today akabari supervisor kandi she's growing fast business arimo ya decidinze kuyubaka ari nini. So it is really possible. Thank you very much, champion Seraphine. Yes, dufite another champion Ihirwe Elise. Oh yes, I can see where you are. Yes, champion Elise, Mirwe Neza. Mirwe Neza, James. Mirwe Neza Nabandi. Oh, great, great, great. I'm always excited to receive you. Champion Elise n'umubyeyi w'abana babiri. Andi mwana wa kabiri n'ubuhamya bukomeye kuri we. She's an accountant kuko niyo yize. And today she's full-time muri business. Ari mu bantu bagereranya akazi gasanzwe n'ino business ku rugero runini cyane. Uko byose yabibayemo kandi ku rugero rufatika. So rero today she's a manager, ni manager muri business yacu ari mu bantu binjiza gatubutse nkuko benshi dukunda kubivuga. So champion umwanya nuwawe, your testimony. Thank you so much. Urakoze cyane kunyakira neza. Nkuko yaramaze kubivuga nitwa Ihirwe Elise. Nkaba mama w'abana babiri. Ndubatse mfite umugabo narize mfite azero muri accounting nkaba ndi manager muri business ya Forever. Business natangiye mu 2018 mu kwezi kwa kane. Iyi ikaba ari business namenye nyibwiwe n'umuntu unkunda nanjye nkunda cyane by'ukuri. Ni Marene wanjye muri Batisimu akaba na Marene wanjye muri success yanjye. Ndabyita gutyo kuko ubu ikizere cyo namaze kukibona. Iyi forever nayikundishijwe na product zayo kuko nyimenya nayimenye nkoresha product zayo ahereye kuri produits z'ubwiza nyuma yuko nkora accident nagize accident ya imodoka muri 2016 ndangirika cyane mu maso. Rero produits za Forever amavuta n'isabune biri mu byankuyeyo biri mu byatumye isura yanjye yongera gusohoka ikajya hanze nkumva ndi proud yo kugaragara muri societe. Ibyo rero byari bihagije kugira ngo nkunde business, nkunde ibikora, nkunde uruganda rukora izi product zamfashije, ntangira kuyiyenteresaho ndetse ndanajoininga business nanjye ntangira kuyikora. Mu gihe rero ndi kuyikora nkiri kwiga, nkiri gushakisha uburyo nayihuza n'intego zanjye z'ubuzima, nza kwifuza gusama umwana wa kabiri kuko ninjiyemo mfite umwana umwe. Nza kwifuza gusama umwana wa kabiri ariko ngiye gukoresha examen zibanziriza kwitegura umwana. Muganga ambwira ko mfite ibintu byitwa PCOS. PCOS ni utuntu tuza muri terisi tugatuma umuntu atabasha gusama, duterwa na hormone aba yabaye imbalanced, imisemburo ifite kwivumba gatanya. Nuko aho naho nganira na upline wanjye Elizabeth angira inama arambwira ati rero hera kuri food supplement zigufashe kuringaniza imisemburo hanyuma turebereze ibita z'izo PCOS zawe. Bari bamaze kumpereza gahunda yuko
kugira ngo bamvure izo PCOS bazambaga ariko kubera izi product ntago nagombeye kubagwa kuko nasubiye mu yindi rendez-vous nyuma y'amezi abiri muganga ambwira yuko nta PCOS ngifite arambwira gusa ati genda rwose utegereze usame nasimbutse ukwezi kumwe kwakurikiyeho narasamye ayo ni amashimwe ni imana yampaye umwana ariko ibinyujije muri ibi biryo byiza bya forever nuko rero ndakomeje gukora business murumva ko aho ngaho icyizere cya product kiba kigenda kiyongera ntangira no kuziga kurushaho kugira ngo nzisharing abandi aho ntangira no kumva ko ari mission yange rwose bitakira akazi gusa mfite mission yo kumenyesha ubwiza bw'ibi bintu nuko rero ntangiye gukora business neza kandi tangira no kumpira mu mwaka w'2020 niho nabonye ko iyi business ishobora kungeza ku ntego zanjye mu byerekeranye n'amafaranga mu byerekeranye n'indoto zanjye nibwo natangiye gukorera amafaranga ari hejuru y'3,000 ariko ayo siyo nashakaga mu kwezi kwa gatatu nibwo natangiye gukorera hejuru ya 350 ariko kuko nashakaga hejuru yayo narakomeje ndazamura business yanjye nyimenyekanisha kandi niga kurushaho nageze mu kwa 8/2020 ntangiye kujya nkora sese 9 kuzamura nkuko bari babasobanuriye iby'amasese muri uko kwezi kwa 8 nungutse 850,000 mu gucuruza gusa hatarazamo bonus za timu yanjye numva ndishimye kandi rwose inyuma yaho ngaho sinongiye kujya munsi y'aya mafaranga mu kwezi kwakurikiyeho kwa 9 nabaye supervisor urwego rwakurikiraga urwo narindiho nuko nkomeza kuzamuka ku buryo mu kwa 11/2020 nibwo nabaye manager ahangaha nari naramaze guhuza business yanjye n'indoto zanjye nkamenya ibikorwa ngomba gukora kugira ngo mbashe kugera ku ndoto zanjye ku buryo mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka 2021 nakoze sese 11 n'ibice 7 nunguka amafaranga 1,500,597 y'amafaranga y'u Rwanda mu kwezi kwa kabiri nakoze sese 11 n'ibice 3 nabwo mbona inyungu ya 1,500,041 ni ukuvuga ngo ubucuruzi bwanjye mbona ko butangiye kuba stable mbona ko butangiye kuba budashobora gupfa kumanuka kuko kugera kuri sese 10 ntago rwose nkijya munsi yaho nkoresha iki kugira ngo mbashe kubona abakiriya benshi nkoresha social media ngenda umuntu ukoresha telefone yanjye cyane nkoresha WhatsApp nkoresha Instagram nkoresha Facebook ariko by'umwihariko Instagram ikaba ryo duka ryanjye kurushaho murabona ko nk'aka gashushanyo kariho karagaragaza ko abantu bagera ku 13,000 muri uku kwezi babashije kubona ibyo mpostinga kuri account yanjye ya Instagram abantu 13,000 rero ntago mu cyumweru naburamo abantu 10 bagura product kandi bashyashya nta nubwo naburamo abantu 200 bamvugisha mu cyumweru bambaza kuri produit nshuruza murumva ku bucuruzi bwanjye rero ntago buri kumanuka ahubwo buri kuzamuka nkaba nizeye yuko indoto yanjye nzayigeraho mfite indoto nayita ntoya ntangira kuyisetinga nayitaga indoto nini nayita ntoya kuko nzayigeraho mfite indoto yo kugura imodoka mu gihe cy'imyaka 2 imodoka nziza sinzi nimba iyo foto ihari imodoka nziza ya 25,000,000 ndashaka kuyigura nsanzwe mfite imodoka ngendamo nari nsanzwe ndi umucuruzi ariko nta yindi business nakoze nigeze mbasha guhuza
indoto yanjye ngo nyihuze n'ibikorwa nkora kandi byemere. Yes, nta kibazo. Nkaba rero navuga ngo umuntu wumva ufite icyifuzo cyo kuba wahindura ubuzima bwawe, ukaba wumva iyi business iri kukwenteresa, ukaba wumva iyi business nawe yakubera, abakwigisha uko ikorwa turahari, uwagutumiye arahari, arabisobanukiwe nawe, kandi nawe ntekereza ko kuba arimo ari uko business iri gukoreka. Courage, icy'ingenzi ni ukwemera ukiga, kandi mu gihe gito gishoboka iyi business irakoreka. Okay, yes, champion, urakoze cyane kuri testimony yawe nziza cyane, and I'm always mitamboni imbaraga buri gihe iyo mbonye no foto yawe, imbaraga za product uburyo zagaruye your skin, it's like nothing happened. And ikindi uburyo like imibare yawe ihura neza, exactly you are an accountant, mpamya neza ko percentages z'inyungu z'urwunguko hano hanze uzigereranya kandi ko ukazibona. So I'm glad ko wakoze business kandi uyikora mu buryo bwawe, ubasha gutera imbere, binagaragara ko bishobokera buri wese udukurikiye muri uyu mugoroba. So champion, urakoze cyane. Urakoze cyane. Oh, great. Another one. Soaring, wiriwe neza. Niriho champion James. Okay, najya ngo numve ko uhari. Wowe like production yawe sometimes ari ubwo by'Imana ihurizwa. Like no umuntu ugiye kuduhereza ubuhamya, njye wabaganirije n'umubyeyi wanjye, e business yarayinkundishije, sinahita nyumva, ariko nshima Imana ko uyu munsi nayumvishe. So rero ari mu bantu apart from kuba ari umubyeyi wanjye, iyi business ku ruhando rwayo ni umwe mu bantu b'inkingi za mwamba batumye business irushaho kwamamara hano mu Rwanda, uyu munsi kaba turiho turatera imbere twese. Ikindi gikomeye ni umubyeyi afite abuzukuru, akaba mu bihembo by'inyongera byose for Revigena, gutsindira imodoka, gutsindira ari amafaranga y'imodoka, gutsindira gutemberana na company, gutsindira inyungu, kugabana inyungu na company, byose yabigezeho. Numwe mu bantu bazi neza byinshi bishoboka forever ishobora kukugezaho. Mu mateka ye rero, mu minota mike cyane, nzi neza ko tumuhaye minota n'amasaha yagera, kuko ibaza umuntu navomyeho ibyo mfite. So ari mu bantu bafite a full package ya kure forever yakugeza uramutse uyihisemo nka business yawe ukayikora nk'umwuga. So rero munyemerera abo turi kumwe, and she is the last testimony giver, tumwakire. Soaring, so sorry, munyihangane, like PowerPoint irifunze. So mugihe uri muraduhereza your testimony, Soaring, karibu sana, umwanya ni uwawe. Urakoze cyane James, ndishimye cyane. Abashya mwese ndabashuhujije, kandi ndashimira n'ababatumiye kuri iyi saha. Rero nukurikirana ibyo tukubwiye ukabishyira mu bikorwa, nta mpamvu utazahindura ubuzima bwawe bidasubirwaho. Ndetse muri aka kanya ndabizi niturangiza urashimira cyane umuntu wakugejejeho iyi nkuru. Ntabwo rero ndi buvuge byinshi nk'uko yababwiye,
jewe ndi umubyaza wize kuba nana from abyaza ndetse n'abaforomo kazi ndetse n'ababyaza basaje fam nakoze mu bitaro bitandukanye imyaka 18 ariko nkuko James yarababwiye ndi mu mama w'abana bane abahungu batatu n'umukobwa umwe abuzukuru batatu umukwe n'umukazana nkaba rero narigeze kurwara ndarimba nenda kujya mu bindi kwivuza nene arwaye mugongo amadiske araze mugongo haraje imyobo byo bitari kide sinovia ari byarashize hagati y'amagufwa gakuba n'amakaritiraje agashira ndetse mfite n'ikibazo cyo mwita ko igufwa ryaravungutseho nenda gare kujya mu buhinde kuza gukora ibyo bita hyperpressment no gushyiramo za katerege zindi muntu za hagati y'amagufwa mu madiske bitari nenda kujyamo bari bansabye 20 by'amadolari eretemeye kuntangira 10,000 nyishakisha ibindi 10 nibwo rero nange nabonye umuntu wandangiza iproduct nko abandi bababwiye ndazikoresha mu meza ne gusa nari mvuye mu miti nari impagaritse imiti nari maze imyaka hafi 5 mu mezi 6 gusa mba ndakize nikanga ntagiye mu buhinde nuko ibyari gitangaza kuri jyewe imana yo mwijiruho rikora ibitangaza kandi tugiduhora tuyizera so naravuze rero ibi bintu bimfashije kuki ntashyiraho umwete nkabyiga nagerageza uko nshoboye rero ndasomasoma ibitabo bitandukanye ku niziho n'imirire mfite certificate nsanga rero turya kabiri hari mu kanwa ko James yababwiye kandi hari n'ibica mu matoya byisinabisubiramo cyane ariko ziya ntunga mu birizi ica maramata tutabonesha ijisho zijya kugaburira karema ngingo kwe nk'uko utakabona nizo zidutunga so naje gusobanukirwa rero imirire nyayo y'uturema ngingo twacu ni nyuma y'igogorwa ibyo nitwiga produit muza muzishima cyane kwa kabiri ntimuzacikwe abantu mwese bashya muri aha so jyewe rero naravuze kuko narakoraga cyane nka ruha nge nakoranaga n'umushinga w'Abanyamerika witwa Gacamu Community HIV Disemination Program nahembwaga amadolari hafi 1,500 icyo gihe yari amafaranga ariko ntagira umwanya wanjye ntagira umwanya wo kwita ntagira umwanya w'umuryango ntagira ibintu byose mbese numva narashize ari kureba amafaranga gusa nangira maze kubona produce ifasha ngiye kubona mbona harimo n'amafaranga pe izo nyungu zirahari nkuko baziberetse zirahari pe naramanutse rero ndakora muntu mushinyumva ntago ibintu byikora birakorwa iyi business iragoye nkuko izindi zose zigoye ariko niyo yoroshye mu bintu byose dukora mu mafaranga niyo yoroshye kubera yuko kujya kuri registering umushinga barabigukoreye products kuziduana barazikuzanira bakwishyira abakozi bishyiraho biro baguha n'uburyo bwiza amafaranga icyawe ni ukumenya icyo ushaka ukamenya n'abakeneye izi produkta zibagezaho bantu b'imana naramanutse n'imfite indoto nyinshi ariko indoto ya mbere kuba n'abana n'umuryango wanjye kuba ndaho ngo ntumyenda kuko ufite imyenda abana bajya amashuri ahenze ugasanga ufite imyenda kubaho nanjye nirora nkikunda nibwo rero nahamanutse ndakora ntanyumaze gukora rero nkuko baberetse inzego njyewe narenze manager hari urwego rwitwa senior manager hejuru ya manager hari urundi rwitwa soaring nirwo ngezeho ubu ndashaka kuba safari ndabura ba manager babiri rero ayo mafaranga yose bababwiye narayabonye nakoze ibintu byinshi bitandukanye nachivinze ibintu byinshi bitandukanye nahise nagiraga imodoka sinagiraga inzu sinagiraga ibi sinabibonye ariko ikintu cyanshimishije cyane ni ukubona nkorana n'umwana wanjye atarabaye umushomeri James nkuko yababwiye is a manager urumva ni umuntu udashaka kujya hasi ya miliyoni imwe n'igice mu mafaranga ya business ahegejeje aho abana barangiza kwiga bakabura akazi ngiye kubera ko nanye business umwana araza tugakorana umukobwa wanjye turakorana umukwe nawe ari muri business hari na benshi duhinduriye ubuzima nabo nabwiye inkuru rero umuntu mushyira aha rwose karibu sana ngiye rero ndashaka kuvuga ku bihembo by'inyongera bya Forever aho hantu umurora nari natsindiye imodoka ibyo bita Forever to Drive Revo 3 ni ukuvuga ngo we na timu yawe ukwezi kwa mbere mwakoze amasisi 100 kwa kabiri 200 300 baguha amadolari 800 buri kwezi kumara amezi 36 kumara imyaka 3 atari kuri ya yandi wacuruzi atari kuri ya ndukura mu timu barakubwira ngo urakoze cyane kubona ugeze kuri iki gikorwa hari n'undi rwego rero rwa kabiri narwo rw'amasese 75,250 mu mezi 3 akurikiranye bahuguha amadolari 600 kumara imyaka 3 hari n'urwa mbere amasisi 50 amasisi 100 150 bahuguha amadolari 400
kumara imyaka itatu ayo mafaranga nayo nyiri kampani nakwihera ngo urakoze mwana wanje ni nko kubwira umwana wawe ngo nubona amanota aya naya 90 nzaguha iki kandi n'ubundi utangamira ivarwa tanga na uniform iyi rero Kaplan yaranshimishije cyane aho twari muri Serena wari managing director wa Forever amfashike gifunguzo nka sayine hari na benshi bagiye bazitsindira ariko iyo ni level 3 natsindiye biranshimisha cyane cyane ariko murabona uko kuntusa urarya imbere ukisigini mugasa neza warangiza ukagira n'amafaranga James sinzi niba hari yindi ihari ngiyo murayibona natsindi ibihembo by'inyongera ibyo twita kugabana inyungu na company profit share hari urwego rwa mbere bari hagati y'amadolari 3,000 kugeza ku 59,900 na 900 aho rero nari nabonye 17,000 by'amadolari na 992 ariko kambabwiza ukuri ari ibintu bishimishije cyane kuri business birandenga kuko nari nambaye twagiye twambaye nka East Africa bari igihugu kimwe iyo check nayifashe ndahantu bita Hawaii muri USA muri Amerika ariko Hawaii na numwanya abaperezida ba Amerika bajya kuruhukiramo n'indoto z'abanyamerika benshi ariko giye company yanwayeyo irangije imani yo check ngo wakoze cyane kuba warafashije abandi kugera ku ndoto zabo sibyo byonyine rero natsindizo ngendo mpuzamahanga ariko ahantu handi hashimishije ku Amerika nayo giyemo inshuro ebyiri banyishyiri nagiyeho bita Universal Film Production Hollywood iyo ni entrance yayo aba n'abandi banyarwanda bari babitsindiye twajyanye ayo mazi abimiziki myinshi ni umwanya uvisitingwa hafi 2020 by'abantu buri munsi ni umwanya mwiza cyane utemberamo kareba ndagenda visitinga aho bita ngo ni horror house handi ho bakinira ibi vampire njya muri Revenge of Mammoths Waterworld muri Torture Room umva nange naje So sorry, I think amajwi ashobora kuba mugoye kuri side ye. So sorry. So rero reka ubira abana banje batereka mami nawe ariko nageze unkina na film. So sorry, majwi network on her side shakuri dutengusha ariko ibyaba yabaganirizaga Hollywood yagiyeyo ari filime igezweho cyane yitwa Jumong kubakurikirana za series yageze aho bayikinira nibwo twemeye koko ko Forever yamutembereje buri wese burya agira ibyo akunda twe twakundaga filime nibwo twemeye koko ko bikoreka yageze aho zikorerwa but it's really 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 a good business eka mushimire cyane Soaring ubwo abafite ba manager deja geze kuri ba manager barindwi we muri uko kubura batatu babiri no kugira ngo bagere 9 be yabasafari so urakoze cyane Soaring kuri testimony nziza cyane uduhaye so rero mu twerekera ku musozo igikurikiraho ushaka kuba ushaka ubuzima bwiza cyangwa se ushaka business guhindura imibereho yawe ukoresheje business Forever rero byombi irabifite ifite products nziza ikagira na business nziza uko rero watangira ubucuruzi bwa Forever ni ugutanga umwirondoro wawe kugira ngo uhabwe nimero ikuranga nk'umucuruzi icya kabiri guhabwa nimero ikuranga nk'umucuruzi mbese kuba umufatanyabikorwa na Forever n'ubu it's free of charge then mu gukorana icya kabiri yumaze guba umufatanyabikorwa mu gukorana igenamigambi n'uwakweretse ubu bucuruzi fata kanya mubwirutse rero njyewe joining no business nshaka kugera kuri ABCD aragufasha kukwereka ibikorwa ugomba gukora uko bingana na umwereke igihe ugomba gushiramo
ibijyanye n'igenamigambi ryose mubikorane n'uwakweretse business ibyo bizatuma ugera ku ntego zawe cya gatatu rangura ibicuruzwa ushaka ugabanirijweho na gatanu ku ijana iyo ukimara gufata nimero ikuranga nk'umufatanyabikorwa uba witwa umu preferred customer kugira ngo rero uve kuri iyo level ya preferred customer ube assistant supervisor nk'umucuruzi no kurangura ibicuruzwa by'ibihumbi bingana n'ibihumbi 550 mu gihe kitarenze amezi abiri akurikirana bivuze ko ushobora guhita ufata ibihumbi 550 ukarangurira rimwe ibicuruzwa kuri choice yawe ushaka muri byinshi twabaganirijeho ukarangura ibyo ushaka bingana n'ibihumbi 550 byose birangura ugabanyirizwaho 5% nka preferred customer mu mwanya wa detail ibyo bigahita biguha kugera ku rwego rwa assistant supervisor ibyo uzarangura nyuma yaho ukabirangura ugabanyirijweho 30% uri assistant supervisor so reka mbashimire cyane ku mwanya wanyu mbabwire ne twe twari forever twabagezagaho kino kiganiro nk'abafatanyabikorwa bigenga tugeze mu kanya rero keza cyane ko kureba ese ibibazo hari ibibazo byabayeho mpereye muri chat harimo yes I can see ko nta kibazo gihari harimo appreciations mwakoze cyane I can see you were active testimony givers thank you very much oh yes Mado arabajije ngo sese niki sese imwe igura ngahe urakoze sese twari twabivuze mbere mu kiganiro ariko ndabisubiramo sese mu magambo arambuye ni case credit mu rurimi rw'icyongereza ariko ni ifaranga ry'imbere muri forever nk'uko twumva amayero amadolari akaba ariko gaciro gahabwa produit za forever aho twafashe urugero rwa produit imwe nk'iriya ji yo kunywa y'igikakarubamba iba mu kajerekani k'umuhondo akabido kamwe ka litiri imwe gafite 0.12% by'amasese so ufashe buriya bujerekani 10 nibwo bungana n'isese rimwe iyo uburangu iyo ubuguze kuri detaye ni 292 sorry y'amafaranga y'u Rwanda so rero mu kurangura ugenda urangura ugabanyirizwaho bitewe n'urwego ugiye uriho ari ngero natanze nko kuri levels aho nka assistant supervisor isese rimwe buri rangura 200 ukarigurisha 292 byiza ruvera kimwe n'izindi buri imwe tugiye dufite ibiciro kuri buri product mu ncamake rero sese imwe uyigura bitewe n'uko urwego uriho ariko nk'umutangizi ushaka gutangira gukora buno bucuruzi sese imwe uyirangura 275 niyo ubuyirangura nk'umuntu mushyashya ugabanyirijweho 5% wakuba rero kabiri bikaba 550 biguha guhita ujya ku rwego rwa assistant supervisor so mu ncamake ni ibyo Mado hari undi waba afite ikibazo mu munota umwe dusigaranye okay urakoze cyane Mado reka mbashimire cyane mwese abitabiriye mbashimire umwanya wanyu mwatanze ariko by'umwihariko mbashishikarize gufata icyemezo tugakorana kuko nta gihe cyiza gihari cyo gutangira business nk'iki ngiki nta gihe uzabona cyiza uvuga uti ejo nzatangira ejo bundi ahubwo dore igihe ni iki ngiki ni igihe wabimenyeye ni igihe ufatiye icyemezo soza rero hari amahugurwa okay ndabona Umuhoza Ernestine unyura kuwa gutumiye yabajije ngo bigurirwa hehe ku kiranguzo
mu byukuri nta muntu numwe wemereye kurangura ari umukonsomateri. Umukonsomateri gusa ushaka gukoresha produit uzikura wagutumiye ni uzi kugezaho uziguza. Uzirangura igihe cyose wiyemeje kuba umucuruzi kuko niyo contract ugirana na company ikugabanyirize ubone izukoresha ari kunaganije guteza imbere ubucuruzi. Byose rero inzira yose waba ubishakamo vugana n'uwagutumiye aragufasha bitewe n'icyo ukeneye wowe Ernestine Umuhoza. So reka mbashimire cyane mbabwire nti igihe ni iki fata n'umwanzuro n'uwagutumiye agufashe kubona ID number mukorana igenamigambi then ibikorwa byawe bitangire. Murakoze cyane. Ibibazo biracyaza ikindi reka nyisubize nacyo amahugurwa kuri produit azaba ryari. Dufite iri bugufi ni kuwa kabiri w'icyumweru gitaha bizabera kuri Zoom. Mpamya neza ko Madu wamutumiye azamugezeho link yo kuwa kabiri aho tuzaba tuvuga kuri products. Ariko utategereje icyo gihe n'uwagutumiye ashobora kuguhereza amahugurwa kuri products. Ariko iyo dufite in general izabera kuri Zoom wa kabiri tuzabagezaho link mu miyoboro n'ubundi zabagezeho. So rero amahugurwa kuri produit, okay, visit YouTube channel James Butare, okay, urakoze. Even no kuri YouTube channel yanjye hagiye hariho amahugurwa kuri produit wajyaho ukareba then wagutumiye muri iki kiganiro akaba ari we usaba ko yakugezaho izo produit mukanakomeza gukorana. So ndabashimiye cyane. Iki kiganiro n'ubundi kiraba kiri uploaded ejo mu gitondo kuri YouTube channel. Uwajemo hagati atumvisha uko twatangiye yakongera akagikurikirana kuri YouTube channel iri mu mazina yanjye Butare, sorry James Butare. Ye kuri YouTube ukandikamo James Butare wabona channel. YouTube channel iriho ibiganiro byinshi bitandukanye. So nabonye niyo ukoze subscribe ikiganiro kigiyeho ubasha kubona notification ukaba wagikurikirana. So murakoze cyane. Reka mbashimire ku bw'umwanya wanyu mwatanze. Nshimire itsinda rinini cyane rya FBOs twafatanyije mu gutegura kino kiganiro. Nshimire abatanze ubuhamya bose bwiza cyane bwatumye tubona ko bishoboka. Then nshimire by'umwihariko abatumirwa bacu bitabiriye bifuriza ko mufata icyemezo mugakoresha product tukaba mwaza tukaba twana korana. Murakoze cyane. Muramuke neza.